Niyo yonyine Mana yo kwizerwa, niyo yonyine Mana yo kwizerwa. Nk'uko mubimenyereye, Iwacu Films tubagerera kure impande n'impande, tubamenyera amakuru yo hirya no hino. Uyu munsi rero tubafitiye umutumirwa mukuru. Uyu munsi turi kumwe hano, araza kubibwira ari nako dukomeza kumubaza ibibazo bitandukanye. Ibibazo mufite byose turabibabariza kuko nicyo Iwacu Films tubereyeho. Reka abibwire, then turakomeza kumubaza ibibazo. Mwakoze cyane. Amazina nitwa Prosper Nkomezi, ndi umuririmbyi, nkaba nsengera mu itorero rya Zion Temple. Prosper Nkomezi ntabwo bihagije. Prosper Nkomezi ni umuntu ki? Akora iki mu buzima busanzwe? Uririmba iyihe style? Uririmba mbese iz'Imana turabizi, mu iyihe style? Murakoze cyane. Nk'uko wabivuze, ndirimba injyana zitandukanye, ariko nshaka gutanga message y'ubutumwa bwiza cyangwa gospel, ni nicyo kintu nkora cyane. Nk'uko nabivuze, nsengera muri Zion Temple. Mu buzima busanzwe ndi umuntu usanzwe. Oh, rero abantu benshi amazina bayumvise, ariko kugira ngo bamenye Nkomezi uwo ari we, Prosper, nuko wababwira nk'imwe mu ndirimbo yawe kugira ngo bamenye Nkomezi neza biri deep. Yambwiye ko ntacyo nzaba turi kumwe nayo, naho imisozi yakurwayo n'Imana idahinduka, ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dutekereza. Si umuntu ngo ibeshe, iyivuze biraba, ntacyo yavuze ngo gihere. Wow, mu ijwi ryiza Nkomezi Prosper. Nkomezi, ufite talent, ariko uri mu bantu b'abahanzi hano ba gospel. Indirimbo zawe zikoreshwa cyane mu nsengero nyinshi, ariko abantu ntibazi Nkomezi uwo ari we. Nkomezi, ni kubera iki udashaka kwakitinga cyane ngo ugaragare hirya no hino mu bitaramo, ku mafishe y'abantu? Byaba biterwa no kudatumirwa se, cyangwa kandi indirimbo zawe zizwi? Watubwira nk'impamvu yabyo muri make? Murakoze cyane. Ku bijyanye n'ibitaramo, hari ibitaramo nyitabira biri ngombwa, hari ibyo nitabira byinshi, ngo umwaka ushize wagiye ubibona. Hanyuma icyo mba nshaka gutanga ni message, kandi iyo zigiye nzamura icyubahiro ngashimira Imana. Ikindi ni uko mfite concert mu minsi iri imbere, noneho bazambona aba bantu bari babifitiye amatsiko cyane. Wow, ibyo bya concert turabigarukaho mu kanya. Ubundi Nkomezi, watangiye umuziki ryari? Ubundi se waba ufite umuntu wakwinspiye, wiga watangiye wigana bikakuzamo, warabyutse usanga urabifitiye iyo mpano? Watubwira uburyo impano yawe yagiye izamuka n'ukuntu yatangiye? Murakoze cyane. Mu by'ukuri ntabwo navukanye impano yo kuririmba, ko byaje vuba. 2014 nibwo natangiye kwiyumvisa ko mfite impano, nibwo natangiye kuririmba ncuranga. Hanyuma 2017 nibwo nashize indirimbo yanjye ya mbere hanze yitwa Sinzahwema. Hari abakunze kwita ngo ni Amamara kubera ari ko gace bakoresha cyane. Niyo ndirimbo natangiriyeho, kugeza ubu ngubu nkaba mfite album, ndashimira Imana ko nabigezeho. Wow. Nongere nibutse abadukurikirana ko bashobora gukora subscribe ku Iwacu Films, kugira ngo n'ikibazo cyose waba ufite n'ushaka twakubariza twakugereraho. Turi intumwa za rubanda kugira ngo tubagerere aho mudashobora kugera. Tukiri aho ngaho, Nkomezi, mu ndirimbo zawe wakoze, ni iyihe ndirimbo ujya wumva nawe ukumva nk'iyo ndirimbo ushobora urazikunda zose ni izawe, ariko hari indirimbo wenda dufatire wenda ku banyarwanda bose muri rusange, indirimbo yawe yamamaye cyane ni nk'iyihe? Sinamenya, abantu bakunda gutandukanye, kandi indirimbo ndazikunda nanjye zose, kuko ntabwo ari njye wazihaye, ni Imana yazimpaye. Ariko indirimbo nahereyeho cyane yitwa Sinzahwema. Yaragiye cyane irakoreshwa mu nsengero, hari benshi bayikunda, akaba nitwa ibasha gukora, ni nayo nkunda cyane muri iyi minsi. Ya indirimbo abantu barayumva, nk'ubu tubwiye ngo sinzahwema, kugeza ubu ngubu nanjye sinamenye ariyo kubera ko indirimbo zawe hari ukuntu umuntu abaza indirimbo atazi izina ryayo. Waturimbira agace gato twumva. Sinzahwema kuvuga ineza yawe mwami, ibyo ukora birenze mu bwenge bw'abantu, amamara wamamare, amamara wamamare. Wow, nkomezi mu ijwi ryiza kabisa, indirimbo turayizi yararimbwa ahantu hose. Hari ikintu waje kugarukaho kare ngo abantu batigeze bakubona ku mafishe y'ibitaramo byinshi, nuko muri iyi minsi bitegura kukubona. Barakubona ryari, hehe, bisaba iki, uri kumwe na bande, itariki ni zingahe? Murakoze. Murakoze cyane. Mfite concert mu kwezi kwa 7 tariki 7 nise ibasha gukora live concert, nibwo izaba. Ndatumira abantu bose bakunda ibihangano byanje kuzaza tugafatikanya umunezero no kuvuga imbaraga z'Imana. Hanyuma abo tuzafatikanya ubu ntago ndabatangaza, ariko mu minsi iri imbere ya vuba bazamenya abo tuzafatikanya n'aho izabera, bayitegure ko haracyari iminsi mike imbere kugira ngo tuzafatikanye kuramya no guhimbaza Imana. Wow, natwe tuzaba duhari kandi tuzakomeza tukubaze uko iminsi, haracyari iminsi ho gato, tuzongera tunaguhamagare wamaze kumenya aho muzaba muri kumwe kugira ngo tubibwire abanyarwanda bose n'aba hanze y'u Rwanda kugira ngo babikurikirane kandi bazaze kugushigikira. Kugeza ubu ngubu igitaramo cyawe gikeneye budget, use nk'umuntu waba ushaka gutera inkunga bigenda gute, ni message wamuha mbese uri kure yawe? Ya umuntu uri kure yanjye ushaka kudushigikira, nkoresha social media zose. Kuri Facebook nitwa Prosper Nkomezi, kuri Instagram ni Prosper Nkomezi, no kuri YouTube mfite channel yitwa Prosper Nkomezi. Yadukontakte kuri ayo macano ushaka kudushigikira tukavugana akadushigikira. Abantu benshi bakunda kugira ibibazo ku ba stari cyangwa se ku bantu bashikorera Imana kugira ngo bamenye amakuru y'ibihangano byabo bigeze n'umunsi wo kwimurika, ariko rimwe na rimwe usanga abantu badashigikira umurimo w'Imana kandi aribo baba ba mbere mu kubikoresha bikanabafasha. Turakangurira abantu bose rero bari gukurikirana iki kiganiro kugira ngo yababwiye aho mushobora gucisha inkunga yanyu kugira ngo mumushigikire kandi guteza umurimo w'Imana imbere. Ntabwo ari Nkomezi mwamugiye gushigikira no gushigikira umurimo w'Imana. Nkuko kubugeza aha ngaha wabanje muri etape z'ubwana na mbere yaho wenda utaratangira ibintu byo ubuse wavukiye mu muryango w'abakristo, wakuze ukijijwe, wabanje kuba umupagani, tushaka kumenya Nkomezi imbere yo ko yaha ngaha, tushaka kumenya mbere ko yari ameze. Murakoze. Navukiye mu muryango w'abakristo, papa ni pasiteri. Nibyo navuga cyane, ntago nari umuntu usanzwe gusa ku cyumweru ntago nasengaga cyane ko nabaga ndi busy hari utuntu nabaga ndimo ndakora, ariko papa yahoraga adutoza cyane gusenga n'inzira y'agakiza kugeza nkuze nyine ntangira gukorera Imana neza. Maze kubatizwa nibwo naje gutangira gukora neza umurimo w'Imana. Prosper, twese tubayeho mu buzima muri societe, twese aho twabaye hari nk'agakosa baba barakoreye ababyeyi cyane, ni nk'iriye kosa baba barakoze mu bwana bwawe ukumva nawe koko ubonye ko ari ikosa n'abantu bose bashobora kuryumva nk'ikosa. Cyane twinshi ntago natwe ntago ari guhita kaza none aha ngaha, ariko urabizi mu buzima bw'abana ari amakosa mukorera ababyeyi cyane. Ariko hari igihe nakundaga umupira, nakinye umupira nkiri mutoya, hari igihe nagiye gukina umupira nakagombye kwinjiza inyana kugira ngo zize inka zitonsa, hanyuma ngomeza ku mupira ndibagirwa kujya gutaha ngo njye gucura inyana. Hanyuma papa ararakara uwo munsi, ntinya kwinjira mu rugo, natinyaga ko nkubita. Uwo munsi mwaraye nta mata mwanyweye? Zaronkeje nyine uwo munsi twarayaraye, hanyuma ntinya kwinjira mu rugo. Nza kuza baryamye, niko gahise kaza hafi. Yeah, okay, dukomeje kubaza ibibazo. Nkomezi, wize muri secondaire, wize muri internat. Muri internat hagiye habaho utuntu na tumwe abantu dukemesha, nanjye mfite utwanjye twagiye tunsebya, cyangwa se mbese nko gukorwa n'isoni, ni nk'agaki baba barakoze muri internat wenda, cyangwa se akantu. Kubera ko ntabwo nize ndi muri internat, nize ntaha. Wize utaha. Okay, Nkomezi, wigezeyo utereta umukobwa? Oya. Bivuze ko uri single, nta na girlfriend ufite? Awe. Nkomezi, urumva uteganya nko gushaka ryari? Ntabwo biraza hafi, mfite concert tariki 7. Bibutse ko Iwacu Films mugomba gukora subscribe kuri YouTube, then waba ufite n'ikibazo twandikira, n'umuntu waba ushaka kumitinga ukadutuma, nicyo tubereyeho Iwacu Films. Nkomezi, akabazo ka nyuma k'amatsiko dushaka kugira ngo tumenye, waba ufite inzozi zo kuzagera he muri muzike yawe, cyangwa se umuziki wawe ukora hari ubwo wari wakwinjiriza, hari igihe wari wabona amafaranga avuye mu muziki wawe? Ya, cyane cyane rwose. Nshaka kuzagera ahantu kure, kuba umuhanzi ku rwego rw'isi, ku buryo n'umuntu utabasha kumva Ikinyarwanda azafashwa na message cyangwa ubutumwa bunyuze mu bihangano byanjye, kandi nzabigeraho, ndabizi ko Imana izabinshoboza. Ubu ngubu isi yabaye ntoya, isi yabaye umudugudu kubera ama social media yabaye menshi, n'uburyo bwo ibintu mbese message igera ahantu yagomba kugera vuba byihuse, bitandukanye na kera. Ese nk'abantu b'abazungu cyangwa se abantu batumva Ikinyarwanda, hari indirimbo z'Icyongereza cyangwa se zo mu zindi ndimi waba uteganya gukora? Hari indirimbo y'Icyongereza ufite watubwira bimeze bite? Kugeza ubu ntayo, ariko ndabitegereje, nzabikora nabyo mu gihe nyacyo cyabyo. Wow, kugira ngo rero message ya Nkomezi izagere ku bantu bose n'abatumva Ikinyarwanda, ati vuba ngaha nabo nzabagerera ku byo bashaka. Nkomezi, wakoze kubana natwe Iwacu Films, kandi tuzakomeza tukubaze kugeza concert yawe igeze. Murakoze. Murakoze cyane. Ni nk'iki wabwira Abanyarwanda muri rusange muri aka kanya? Ndabashimiye cyane kandi ndabakunda uburyo badutera ingabo mu bitugu, abakomeza kudushigikira mu buryo bwose bushoboka, badusengere, batugira inama, kandi bazaze muri concert, bizanshimisha cyane kubabona turi kumwe muri concert. Murakoze cyane. Wow, nawe urakoze. Iwacu Films, mwari muri kumwe na Jogo. Ciao. Murakoze cyane. Merci beaucoup. Mwakoze kubana natwe mu kiganiro twagiranye n'umutumirwa wacu Prosper Nkomezi. Niba hari undi muntu mushaka ko twabazabagereraho tukamubaza bimwe mu bibazo mwifuza kumubaza, mwazatubwira. Kandi ikindi cyo mushaka kubaza kuri Nkomezi mu buryo burambuye, haba komeza ku updatinga igihe concert izabera, mwakomeza mukatwandikira kuri channel yacu ya YouTube. Abashaka gukomeza gukurikirana amakuru, gukurikirana Nkomezi hafi, yababwiye social media, yababwiye ko yitwa Prosper Nkomezi kuri YouTube, Prosper Nkomezi kuri Instagram, Prosper Nkomezi kuri Facebook, then ku ma channel yose nuko yitwa. Kandi mumukurikire, mukore likes ku n'ama share ku ma foto ye n'indirimbo ze, kugira ngo mutere inkunga muri uyu murimo w'Imana. Murakoze.